Uri kumva nuvuga ngo ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bafashe indege zabo bafashe imodoka z'intambara berekeje hariya mu gace ka Ituri ADF yamaze abantu Beni bararimbutse barashize ariko wenda MONUSCO reka umuntu apfe kuvuga ngo yashimira niba koko ariho bari bagiye hanyuma rero wazerinde bababonye ati ntimurarenga ahangaha kandi bagiye gusekiriza igice kitari gifite undi muntu kirinde ubwo urumva MONUSCO yarigiye muri misiyo yo kurengera abaturage bahise bahura n'undi mutwe w'inyeshyamba wa wundi banze kurwanya rugishoboka wa wundi babaremeye mu maso bareba barabatangira babacanyeho rero icyo twita batayuze inshyashya zahise zijya kubera ku gace mwarabibonye muri nyungu nakoreka mbaho urugero wenda niba ari wenda ari nk'amakuru n'abakize hanze ariko igihe hari udutero twatuna natwe twari twumvise twatangiye gucengacengera muri nyungwe umutekano wagombaga guhita ukazwa ku buryo bwisumbuyeho kuko ahari icyuho hagaragaye icyuho kugira ngo uzabiri kuvuge gusa ngo abaturage batuye nyungwe ngo ni mwihanga hagomba kugira icyo twita influence iri positive igaragarira n'amaso ya buri muntu wese naho ibyo kubivuga gusa ngo benengo ni mwihangane nta kindi nta reaction n'imwe yigeze iba nta abasirikari bashya bahagiye nta commando na division nshyashya twabonye n'ubundi ibi ngibi biba nta kintu bivuze n'ikinagito ariko nagira ngo nkumvishe uburyo ki MONUSCO nayo ibikorwa by'iyi mitwe byagiye bivukira mu maso yatangiye kwisanga mu gati guko gufacinga bya bikorwa itakumiriye amazi atararenga inkombe ntekereza ko mandate ya MONUSCO bari bafite ubushobozi bwo kuvuga ngo mwireka kuko hari naho buriya izindi raporo zikorwa n'impuguke za UN bavuga yuko hari imitwe bino bihugu byagiye bifatirwa mbarigo reka mbasubize inyuma gato ibihugu tubona byagiye bifatirwa mbarigo mwibuka n'u Rwanda bigeze kurushyira muri iyo kesi yuko rwinjije abana mu gisirikare muri za raporo z'ibinyoma zizi mu guke za UN ibyo bakavuga ko ngo rwinjije abana mu gisirikare ariko ngo bagiye kujoininga gufasha M23 raporo nyine z'impuguke mwagiye muzibona z'ikinyuma zimwe zidafite ishingiro kuko zakozwe n'abibere Washington DC bategeze bagira hariya na Congo ngira ngo yagiye yisanga muri ibyo bibazo bya hato na hato byo kwinjiza abana mu gisirikare ibi byose birakorwa MONUSCO hari ibikorerwa none ibyo bikorerwa ku butaka bwa Congo byo bikorerwa mu maso yabo ubwo aho bari bagiye gutabara bariya abaturage urumva se misi itabaye itakomwe mu nkokora bagiye kubanza abasekirize kano gace ba making sure ko batahagwa ntabwo ari igitangaza babatabazi bacu sekedi bose uretse ko bafite tekinike yo kutajya ku mirongo y'urugamba ngo bagaragare rwose intare za saranga zibabone baba barabagotomeye ari benshi cyane abatabazi Tshisekedi afite biragoye yuko hari ikintu bamufasha pe ku buryo bw'umusaruro w'urugamba ntagihari ntacyo mbona unless kujya badoma nyine gutya badoma bakanabishya ikintu ati turahari turabatabara abandi bantu bafite ubushobozi kuko bamaze igihe MONUSCO bamaze kugera kuri standard bari kuri kalibre yo gusekiriza Congo ariko niba bishaka ntabwo ibyo bibareba barahageze bavumbura indi mission nababohereje babohereje ariko babizi neza bari shoye icyo bagiye gukora ku butaka bwa Congo ifite umutungo ukenewe mu nganda z'Abanyamerika mu nganda z'Abarusiya ifite umutungo ukenewe mu nganda z'Abashinwa ifite umutungo ukenewe i Roma ifite umutungo ukenewe UK ntabwo rero barajya bafite demisiyo ariko imwe niyo bo paritinga kuruta indi MONUSCO umubare munini w'inga bifite mu burasirazuba bwa Congo ntekereza ko ishobora no kwifite abasirikare barota baye mu 23 kuko ntawuzi M23 numbers ariko ibyo byose si benshi cyane pari raporo ariko bafite impamvu barwana ni nyinshi kuruta umubare wabo so ariho mubwira ngo iyi MONUSCO niyo turi kubona iri kuri kalibre yo kuba yagira icyo ikora ariko simpamye ko bari muri position yo kubikora kuko mutere nk'uko bari kuri iyo kalibre ibyo ntabyo mbona nyine niho binagoriye niho ukurikirana ugasanga birimo n'impungenge ku kuba twagira duti koko tuzabona uburasirazuba bwa Congo bufite ishya n'ihirwe amahoro nituze birasa nkaho bigoye amazina yagira ati ni mu yareke rimwe yashyira hanze ariko nge ndi umusirikare ndi muri operasiyo ya Sokola 2 gahunda nuko abarwanyi ba Wagner M23 ntare za sarambwe abambere zabagutomeye cyangwa abambere zabisasiye mwongeye kwirirwa mwebwe dukomeje kubana muri gahunda zitandukanye zitambuka ku murongo mugari wa Muhabura TV reka mbashimira abamaze gukura subscribe birumvikana neza yuko ibiganiro mbategurira gahunda zitandukanye zica zose zibagiraho mbere y'abandi nizere ko mwakoze subscribe kandi nizere yuko munkurikira mu gitondo kumanywa na nimugoroba bitewe naho ubasha igihe kiri kubahereza bugarukira ibyo mwigomwa mukicira mugakurikira rugamba ndabashimiye tugiye kwinjirana mu mboni mu karere cyangwa mu makuru yacu aka kanya murabona yuko mu gitondo nta makuru nabagejejeho nari nkiri kwegeranya inyandiko ngo ndebe uko bihagaze ndebe uko iwacu mu karere k'ibiyaga bigari bimeze mu Rwanda ikintu gihari kanukanye kiremereye
gikomeye gifite agaciro hari ngira ngo ni event ndaza kuvuga ishobora kubihagararira izindi zose turaburi minsi mike cyane itagera kuri nibura ni nka 20 na kugira ngo twinjire mu gikorwa gihatsi ibindi bikorwa byose bibera ku butaka bw'u Rwanda impamvu mvuga ngo ni igikorwa gihatsi ibindi nuko amahitamo aba muri icyo gikorwa ni yatuma iki gihugu bigenda gutya ni yatuma ibikorwa bitandukanye twisangamwe bigenda uburyo bigomba kugendamwe guhitamo nabi egare kwisanga habi guhitamo neza egare kwisanga aheza niyo mpamvu banyarwanda banyarwanda kazi mbabwira nti ejo bundi ku iteriki ya 15 z'ukwezi kwa 7 nizere yuko nta muntu uzagira ingingimira zo kuvuga ngo se mpite mwaha cyangwa mpite mwo hariya ikingenzi no kuvuga ngo mpite mwo hehe nkurikije igihugu kigeze nkuri iki nkurikije ibyiza igihugu kirimo ubwo namwe murabyumva nyine guhitamo neza ni amahitamo meza nyine ntabwo ndaza kuba gutinya kubabwira yuko ari inyungu nziza kumwe n'igihugu tugiye kwinjira mu mboni mu karere ni mboni mu karere ubwo tugiye kuzenguruka muri ibihugu byacu Rwanda Burundi ndetse na Republika Demokarasi ya Kongo ndayishimiye bamaze kumbwira yuko igihe kigeze kugira ngo sende de FDD ireke gukomeza kubeshya abaturage harageze ngo bababwize ukuri babakure mu gihirahiraho igihugu kiri kwerekeza na cyane yuko ntaho uretse wende kerekezo cya 2040 ariko bakaba ikibazo gikomeye kigira giti murabwire abarundi yuko hari kerekezo igihugu gifite ariko nta bimenyetso bigaragaza yuko icyo gihugu cyenda kugira hari kuvugwa aho ni Burundi turaza kubireba se kuko ndayishimiye ari buze kubyumva n'umugambwe sende de FDD ibi babyemere babe babwira Burundi ati twagize imbaraga nyiya cyangwa ibi byaratunaniye biri buze gukunda ni ikibazo bakurikiranira politiki y'akarere k'ibiyaga bigari bari gukomeza kugenda bibaza ku butaka bwa Kongo amarira ni yose Papa Francis arimo aratabaza agira ati ni mushakuri igihugu bikomeye bikurikire nge cyabyo ku butaka bwa Kongo ariko ibi ngibi nge ndaza kubyita amatakira ngo cyangwa se ndaza kubyita za mvugo za buri mu politicians ni Papa Francis uri kuvuga ibi ngibi 2023 yakandagiye ku butaka bwa Kongo mwarabibonye urugendo rwe bavugaga yuko Rwanda ngo rushaka kurutambamira n'ibindi bikorwa nk'ibyo ni Papa Francis Kiliziya Katolika 2023 bakomezaga kugaragaza yuko nabo bifuza yuko Rwanda rwa Kongo yatera u Rwanda ariko 2024 bisa n'ibyahindutse biciye muri Kardinali Fridolin Ambongo gusa n'umugabo nawe werutse guhura na Tshisekedi arongera arivuga uzavuga yuko yari yaratanye cyangwa yari yararangaye cyangwa yibeshye mu byukuri byo Tshisekedi ari gukora byose ari by'igihugu cya Kongo gikeneye so turaza kujya muri Kongo ariko sicyo turi buze gutindaho cyane MONUSCO bamaze kuyirasaho MONUSCO imaze kuraswaho nabonye bo batangiye gushyira mu majwi ni Wazalendo Wazalendo yatangiye kuba ikibazo cyatangiye kuba umuzigo umutwaro utabasha gutwarwa n'umuntu uwo ari we wese uri ku butaka bwa Kongo yaba abantu bari mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO igisirikare cya Kongo byo byararangiye yaba n'ubutegetsi bwa Tshisekedi ndetse Wazalendo n'abantu batangiye kwibonamwo ibice bitatu hari n'abahanga batangiye kuvuga ati Wazalendo kigiye kuba nka cyacyana cy'intare ukura mu ishyamba ukagicirira ukagitoza kurya inyama zonyine ku buryo utagiye izindi ndya ngo kizirye ukagitoza kurya inyama cyamara kugutomera cyabaje ya hahandi utabasha kukirinda hahandi utakibwira ngo ndi ngenye kubuje cyangwa shobuja kigahindukira kikakurya ngiyo Wazalendo uko abahanga batangiye kuyibona ku butaka bwa Kongo bari gushyira mu majwi yuko bamaze kurasa kuri MONUSCO MONUSCO nabonye ariko nubwo bari kuvuga ngo nabakomeretse gusa byanga bikunda wenda turi buze kumva ni makuru mu masaha imbere yuko hari abantu bashobora kuba bapfuye ku ruhande rwa MONUSCO nta nkuru iravuga yuko hari ababa bapfuye ariko batanye mu mitwe bararasana pe hasi hejuru ndi kubona rero narindi mwe mbona kajuguje umukanya yatwaraga n'imodoka zino za MONUSCO cyangwa se z'ubutumwa bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo MONUSCO yahoze yitwa Monique mu myaka mike itambutse hanyuma rero niba Wazalendo itangiye kurasa kuri ubu butumwa bw'umuryango w'abibumbye ni Wazalendo tujye twumva iri kurasa ku gisirikare cya Kongo ubundi tukongera tukayumva iri kurasa kuri M23 Wazalendo ubundi tukongera tukayumva iri kwica abaturage rwagati downtown muri Goma iki kiri buze kuba ikibazo Kongo yari isanzwe ifite ibibazo bya politiki mbi by'abayobozi babi batazi icyo bari gukora mu myanya barimo iki kibazo cya Wazalendo nikishyiramwo ndakubwiza ukuri biri buze kugorana ku butaka bwa Kongo ubutegetsi bwa Tshisekedi bwari busanzwe bufite uwo bwita umwanzi ni intare za sarambwe M23 aba bantu bararwana bagira bati twabujijwe uburenganzira twimwe igihugu cyacu tukibona dufite bene wacu bari mu buhunzi hirya no hino badafite ushaka kubavugira badafite ushaka kuba yabagarura muri iki gihugu nitwe benyine twabonaga dushobora gukora ibi bintu Wazalendo nayo iri kugira gutya akavamwe igice kimwe kikegera kuri M23 mwarabibonye zabonagana bakigera kuri M23 ikindi kigasigara kiri ku ruhande rwa FARDC kandi ibi ngibi byose nabo bari kujya kuri M23 n'abantu ubundi busanga bavuka muri zino zone bari kurwaniramo
ariko bitewe n'icyengezo w'amatwara ubutegetsi bw'ikinshasa bwakoze bwifashije FDL n'iramwe bari kubona yuko nyine nari mbahaye urugero rwo kurira icyana cy'intero ubona kikiri gitamba mbuga kitazi byari byo cyamara guhaga amata kimaze kwibika imbaraga ibyo kigukorera n'ibyo nyine nabahaye umukoro sinzi nabuze umuntu waza muri comment ngo abitubwire akuko kandi nziko nkurikirwa n'initi n'abahanga cyane cyane ndetse muzi geopolitics ndabashima cyane nkurikirwa n'abantu baba bakuru pe wenda reka nkuresha imvugo hari bakuru iby'ubwenge bwo n'abana barabugira cyangwa hari n'abakuru babarinjije ariko nkurikirwa n'abantu ubona bajijutse cyane niyo mpamvu mbabwira ngo murabona hari umuntu ufite ubushobozi bwo gushyira hasi wazarendo ibi ikosa ubutegetsi bw'uyu mugabo Chilombo yakoze ni ugufata abantu batarabo kwizerwa ubundi buriya biroroshye yuko wafata abantu binjiye mu gisirikari baciye mu buryo bwiza bakaba basubizwa mu buzima busanzwe urugero iyi 23 ivuga yuko iby'irwandira bikemutse imbunda bazishyira hasi pe mu mahoro masa abari mu bwoko bw'abatutsi babonye ko ngo bavuga ikinyarwanda batakicwa iyi 23 barakubwira bati twe ntacyo twaba turwanira mwiruka twigize kuba tudahari dutuje ariko ubwikenyi bwakomeje gukorerwa abantu naba barengera biri mu mpamvu nyamukuru zatumye twegura imbunda hari umusesenguzi duherutse kuganira arambwiye ati nkubwije ukuri ko mu gihe FDL interahamwe zaba zitari kuri ubu butaka bwa Kongo twebwe nta yindi mpamvu nimwe yo kurwana twebwe twaba dufite kuri ubu butaka atubwe icyo gihe twaba twatangiye kunanirana koko nk'uko ubutegetsi bwa Tshisekedi bubidushinja noneho rero urumva ko bazi icyo twita indangagaciro zo kujya mu ntambara no kuba bava mu ntambara bakajya mu buzima busanzwe ariko abahanga ikintu bari kubona biragoye gufata umuwazarendo umusivili utarakoze ikosi ya gisirikari utazi indangagaciro yo gutunga no gukoresha imbunda we wahubwo wamuhaye ububasha atayatekerezaga yuko akanabona icyo twita expectations nyinshi ziza mu buzima bwe bishingiye muri kwa gutunga intwaro atatekerezaga yuko ari kubigenda umuntu amaze gutunga intwaro uwo muntu yari yarabuze akazi ntago yize ntiyarafite nawe aho abarizwa wende umuryango we wanishwe niyo mitwe yitwara gisirikari ya hato na hato yagize ibibazo byinshi cyane umuhaye imbunda ububasha bwose atatekerezaga yuko yakigwizaho yatangiye kubwigwizaho harimo gusahura harimo kwica uwo ashatse bafite amafaranga menshi cyangwa make akamwambura harimo gushimuta umugore ashatse atatekerezaga ko yakaxis nimutekereze ibandi ryicaga abantu rikiba abantu rikoresheje icyuma noneho rifite imbunda ryahawe n'umukuru w'igihugu uwo mugabo Chilombo Tshisekedi uyu mugabo tureke aba baruba cyangwa ubwoko Tshisekedi barizwamo n'abacisekedi muri rusange n'izindi nkoma makizi muri inyuma ariko abaturage barebe kuri ba Kongo baragira bati umwaku twagize wose n'iki kigeragezo ngo ni Tshisekedi Chilombo benshi banatangiye kumufata gutyo kuko nta muntu n'uyu n'umwe urumva uburyo iki gihugu kigira umuperezida utababajwe n'abaturage ibi ntibyumvikana erega ibintu biroroshye cyane Tshisekedi we yisanze mu gategu kameze nk'uri kurwanya ubwoko tutsi ni ibintu biri kiri understand obviously ni ibintu n'udashaka kubibona bona kuko iyi ntambara arimo yo kurwanya M23 ni intambara irenze koze politiki ni intambara yo kurwanya ikitwa ubwoko atifuza arashaka ku butaka bw'igihugu kuko arafata M23 akabita abatutsi mwabonye ko hari n'abaturage bari kwica bitwa ibyitso bya M23 mwabonye yuko hari abasaza batwikirwa hariya mu bice bitandukanye za Masisi aho hose za Goma bagenda babica za Minova babahura yuko ngo abana babo ngo bagiye ninze M23 urumva ni ngene rababwiye ngo ni birenze political issue nubwo byakitwa ko inzira ya politiki ariyo yaharuye Tshisekedi kwisanga muri iki kibazo ariko ari kurwanya ikitwa ubwoko kuruta uko yaba ari mu mpamvu za politiki icyo ni ikintu ngira ngo mujye mwumva muri ubu buryo cyangwa se tuba tugomba kumvikanaho tukanaganira muri ubwo buryo bigaragaramo ariko noneho impamvu ndarimba mbwiye ngo Tshisekedi agatego yituyemo n'undi muntu wese wakagwamwe muri ubu buryo byagorana kukikuramo kubera ko abantu bari gupfa muri iyi ntambara yijanditsemo n'igisirikari cye no kuba yarafashe ayo mabandi akayita intwara akayaha ibikoresho atarituje igisirikari nta n'indangagaciro z'igisirikari tunareke kuba nta myitozo ya gisirikari bafite nta n'indangagaciro za gisirikari bafite iri ni ishyano ryaguye Kongo rirajya gusa nka Satani bamwohereza ku isi aho gukira hejuru mu ijuru kubera iki barareba bakabona ngo ninde muhanga wahagarika wazarindo kano kanya nta uhari niba batangiye kwadukira MONUSCO bakayirasa MONUSCO iribuze kwisanga mu mutego ariko ubundi hari hamwe rivuga ngo umuntu wese ufite imbunda ari kukurwanya ntabwo bakiri mu murongo wo kwitwa umusivili ariko MONUSCO ejo izisanga nayo yaguye mu gisa n'ibyaha by'intambara kubera iki byanga bikunda barasanye hano icyo ndi kukubwira wenda ntituza kwinjira mu nkuru ndatangiye kugenda mbaramburira feed kuri feed barasanye MONUSCO ejo izisanga yaguye mu mutego wo kuba yararasanye n'abasivili kubera iki Kongo yahaye abasivili imbunda barajya binjira mu ntambara n'imitwe imwe n'imwe noneho ubu ni ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye buzisanga mu gategeko ko kuba bwarafashe imbunda bakarasana n'abasivili kubisobanura bizagorana wazarendo nta hantu yanditse uretse Kinshasa bavuga yuko ngo n'abapatriote babo baje gusavinga igihugu MONUSCO rigiye kwisanga mu gategeko ko kurwana yaje gusavinga amahoro noneho bisanga iyo batangiye kurwana n'iki batangiye kurwana n'abasivili ariko bafite imbunda of course ariko n'igisirikare kitazwi kidafite aho cyanditse kidafite ihame na rimwe kigenderaho
sibyo niyo mpamvu Tshisekedi nakubwiye ngo ya penalty yakoze nyine yamurengeje umurongo karukanye sinzi niba hari cyo yabasha gusubira inyuma nge mbona nta bushobozi gifite bwo kugenda ngo abwire ngo waza rinde ngo nimureke ibi kandi bari kurasa bo babonye none ntibakimenye n'umwanzi ntibazi niba umwanzi gusa rimu 23 munisiko batangiye kwirasaho bakanahindukira ahubwo bakarasa na FARDC nabo bagahindukira bakarasana mpanze mutekereza icyo kintu nabo bagahindukira bakarasana umukuru w'igihugu niwe bahaye ubasha nta wundi muntu wishe inyuma y'ibintu n'uno mugabo umwe Tshisekedi kuri televiziyo na radio by'igihugu yarabitangaje izi nizo ntwari ziraha ndetse kurenza igisirikare te gisirikare gitangiye gutangira no kwiga kubaha bakumva ko nawe ndi muntu ufite ubushobozi nk'uyu nguye so noneho rero nari nkweretse ingorane ziri kuri ubu butaka bwa Congo nibigenda gutya kandi ntago biri buze kuba by'igihe gitoya igisirikare cya Congo kigiye kugwa mu mutego wa management ya Wazalendo uretse kucyo cyari cyari yakiriye kigiye gitugo niba umukuru w'igihugu yarabahaye ubasha twakatugira abantu bari aho bari useless ngaho niba Rwanda rugamba igisirikare cya Congo kirwane ku kintu bita gasigane no kwitana ba mwana gutsinda umwanzi aho ntibiba bigishoboka igisirikare cya Congo kibonamo yuko Sadek ihembwa abasirikare b'abarundi bahembwa ndaza kubagira ku nkuru ikomeye abacancuro nabo batangiye kubakoramwo Tshisekedi yari yarivugiye yuko ari abarimu noneho batangiye kuva muri ka bari kwigisha mu makamba bari kwigishirizamwo batangiye no kujya ku mirongo y'urugamba iyo M23 rero imubonye ibibonye icyo twita ibiryo kwisahane n'uguhita mukaraba itanatekereje kabiri batangiye kubakoramwo ibi nabyo ndaza kubabwira uko bimeze kandi inkuru ni impamo kuko bibyara bimaze iminsi bihiriswa kuko byabaye ku itariki ya 14 mu mirwano ikomeye ariko abantu barabivuga tugira ngo ni kwa gushyushya cyangwa se kugira gutari ku inkuru n'impamo abangaba yo 23 bamwe yatangiye kugenda basoromwamo amagara cyangwa bakoramo kubera iki hari hari ikibazo cy'uko mwakomeje kwibaza ngo ese ko tutumva abacancuro bafa cyangwa tubona benshi no bagiye bagwa ku rugamba abagiye bajya ku mirongo y'urugamba nabo muri Romania ntago bano bagena bo kwa Putin bigeze bajya ku mirongo y'urugamba cyane ntago bigeze bajya ku mirongo y'urugamba cyane Tshisekedi ho yavugishije kuri bari imbere bari kwigisha bari gukora ama maintenance ya ziriya ndege bari no gutraininga abasirikare ba Congo uburyo zigomba gukoreshwa za SCO na za CHKN ariko guruva batangiye kujya kuri pressure yo kuvuga ati namwe nimuzamuke mugende ku rugamba muve muri ibi biro byo kwirirwa mwicaye ibyo kuvuga muri kwigisha ibyo mwigishije byararangiye Congo iri mu mutego n'udashaka kubona ariko abona turacyafite n'ikibazo gikomeye cy'uko umutekano mu karere kugaruka byo zero kuko Monisco ntabwo iri kuri kalibure yo gusekiriza muri burasirazuba bwa Congo ntabwo iri kuri kalibure yo kubikora kuko itabishobora ahubwo iri kuri kalibure yo kumenya bameze nk'abatazi mandate yabo iyo urebye neza ubona Monisco batazi mandate yabo sinzi muri mandate yabuno ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye naho byari biri yuko bazaza kwibasira umutwe umwe kwari ukuza guhagarika imitwe irwanya ubutegetsi iri no gukura ubwicanyi imitwe yitwara gisirikari ibarizwa mu burasirazuba bwa Congo ariko kano kanye bari mu ntambara n'umutwe umwe bakifatikanya noneho impamvu mubwira ngo mandate yabo bameze nk'abatayizi bo baje guhagarika iriya mitwe yica amahoro mu burasirazuba bwa Congo none bari kwisanga bakorana n'iyo mitwe ahubwo iri guteza umutekano mukeya mu burasirazuba bwa Congo wa mugari perezida Paul Kagame yigeze kugira ati munisko barafeyirinze mission yabo barafeyirinze urwanda rwakomeje gushinjwa kuba hariye Kagame yigeze no kwivugira iyo urwanda ruza kuba ruriyo ntago ikibazo kiri muri Eastern Republic Democratic of Congo cyakabaye kigenda kuriya no way nibishoboka ariko ibindi bibi Kagame yarafite impamvu irenze ngo kuba yanabivuga niba tuzo aho urwanda rwinjiye hari ikibazo cya insecurity cyo kuba ibyo bice biri insecurity ariko urwanda rwagerayo bikaba secure ntekereza ko urwanda rufite impamvu irenze imwe yo kuba reka nkoresha imvugo kwidoga yo kuba rwakidoga ibyo no kuvuga ati urwanda ruriyo kuko azi iyo miryango mpuzamahanga irushinja niyo DRC yabigize akaririmbo ko kwifashisha ntekereza ko urwanda rwinjiye ibintu bigakemuka ruri hariya nabwo biba byaragenze neza sibyo icyo ni ikintu kibuze kugaragarira n'udashaka kubibona Papa Francis rero amagambo yavuze ari benshi bayafashe nk'urwiyerurutso kuko Bataliyani na Roma bavuga ku bwami bwa Roma nabwo buri ku butaka bwa Congo isi yose ubundi ikeneye Congo niko gaterera nzamba icyo akoze mu wihaye Imana we yaragize ati mu byukuri Congo iri kwibwa iri gusahurwa n'ibihugu bifite ukuboko gukomeye ntiyavuga izina ariko se mbabaze si uruca abana yuvuze ngo ibihugu bikomeye ni bihe kuri isi first of all iyo tuvuga ibihugu bikomeye tujya muri G7 kandi G7 yowe n'Abanyamerika n'Abafaransa n'Abongereza babariye simvuze ko ari bo wenda bari kwiba Congo ariko iyo tuvuze G7 ni ibintu biba biri clear and understandable Papa Francis rero yagiraga ati mu byukuri no muri misa nabonye mu gitambo cya misa ari gutura ari kugira ati mpangarikishijwe n'ubwicanyi buri ku butaka bwa Congo arongera atanga umukoro ati ubu butegetsi ni bushaka ukuntu burengera abaturage bari kwishwa ariko sarabivuga yubeye yuko ibyo bintu byahozwe n'abantu benshi cyane nabo si ubwa mbere abivuze yaje muri Congo yabonye uko ubutegetsi bumwakira n'uko bumeze n'uko bukora ariko i Roma bakeneye umutungo kamere uri ku butaka bwa Congo ibi ndabivuze nanabisubiramo
kuko nabo nta influence umuntu idasanzwe uretse wenda nyiri cyubahiro kuba yavuga cyari ko nta influence idasanzwe twari twabona ntago turabona hari inyigisho zitambuka mu makiriziya ya katolike ntago turabona ama campaign ngo twumve ngo kiriziya katolike bahuriye runaka bahuje imbaga bari kuyigisha ubumwe icyo twita bari kubigisha ko kuvangura ubwoko atari byiza none aba kardinali babikinca sa bari bananene n'ibikoresho bya Chisekedi uyu ambongo ngiye yarantunguye niho nahise mbonera yuko umutungo kamera uri mu kutaka bwa Kongo wakabaye umugisha ni umuvumo mu ngereza rizo zose kuri inshuro rero urumva yuko mu byukuri nuza kugegereza umutima uribuze gusanga biragoye twahoraga twibaza ngo FDR ari kwidacika intege ntazo yacika izazigira kugeza igihe umuntu atamenya kuko nta wirwanya icyaka bifite icyo twita financial support harimo igice kimwe kibona yuko kwiba ariko imbundi kuri hejuru wakemerwa tu umutungo ukagaruka mu gihugu dufite abantu benshi bavuye muri FDR n'irambwe bari mu Rwanda twirirwa duhura tuhurira no bikorwa byacu bya buri munsi bageze bataho gupfa ntapfiriye kuri kavukire katsubiri wacu ndive nifu umutungo kamene nazagira ngo mwe gisporo batuko niboneye cyangwa mubone ariko ateliste so ngire inkomoko ngire kavukire ngira aho mbari so ni ibintu ubona bitaba bibi mu buryo mwe cyangwa ubundi so hanyuma rero wenda ubwo narimba cire kumfunyafunyo ariko abasirikari b'umuryango wabibumbye wenda reka ninjiremo mabwire agace byabereyemo cyo isoko mfite ngaba abasirikari b'umuryango wabibumbye bari mu butumwa bwo kugorora amahoro mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo barashweho abari gukekwa ni wazarendo nababwiye ngo byari byoroshye ko bakeka 23 ariko baziko ubugurye batabukora rero iki gitero MONUSCO yakigabweho ku ya 15 kamena 2024 ubwo yari iri mu gace ka Marende rero ni mu birometro bigera nko muri 7 uvuye mu mujyi wa Butembo muri Kivu ya ruguru Radio Okapi iratangaza yuko ubwo abasirikare ba MONUSCO bari bagiye kurinda abaturage ngo badaterwa n'abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa ADF bamaze igihe bica abaturage muri Ituri uri kumva nuvuga ngo ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bafashe indege zabo bafashe imodoka z'intambara berekeje ariya mu gace ka Ituri ADF yamaze abantu beni bararimbutse barashize ariko wenda MONUSCO reka umuntu apfe kuvuga ngo yashimira niba koko ariho bari bagiye hanyuma rero wazerinde bababonye ati ntimurarenga aha ngaha kandi bagiye gusekiriza igice kitari gifite undi muntu kirinde ugurumva MONUSCO yari giye muri misiyo yo kurengera abaturage bahise bahura n'undi mutwe w'inyeshyamba wa wundi banze kurwanya rugishoboka wa wundi babaremeye mu maso bareba barabatangira babacanyeho rero abo basirikare rero ba MONUSCO bambara ingofero z'ubururu baje kugabwaho igitero n'abantu bitwaje intwaro bakekwa yuko ari mayimayi cyangwa se insoresore za wazarindu ingabo za UN nazo rero zabashubiye cyangwa se bahise barasana umuriro uraka aba barwanyi rero babarasaho gusa hagira abakomereka muri MONUSCO baje rero guhita bajyanwa ahitwa Mavivi kiri ibeni ngo barebe niba babavura cyangwa se ubuzima bwagaruka ngubwo burasirazuba bwa Kongo bivuze iki no kujya gucunga abantu baturage cyangwa kurinda abantu baturage bari imbere muri bari mu gice cya Beni hariya muri za Ituri n'ukuvuga ngo igisirikare cya Kongo byaranze ntabyo gishoboye kurinda ikitwa ADF calibre yabo ntiri kuri urwo rwego Beni hari ibihumbi birenga 200 n'abatuye hariya Ibice bya Ituri birimo abaturage benshi bataka bagatabaza ati dufite igisirikare Chisekedi daherutse kwiyerutsa nabwo ngo ADF irimo irica abantu amera nk'utabaza ariko ukabona nyine ni baringa style nabe erega buriya niba uri umukuru w'igihugu icyo twizera kuri abo bakuru b'igihugu ni ukuvuga unashyira mu bikorwa icyo wavuze abaturage tugiye kubakorera ibi like murebe Kagame yavuze ati amavuriro hano bimeze bite amavuriro ahita yubaka n'urugero ngenda nimba rwihuse ruri typical example cyangwa no kuvuga niba hano ibice by'umutekano bitameze neza turabona icyo twita batayuze inshyashya zahise zijya kubera ku gace mwarabibonye muri Nyungwe ndakoreka mbahurugera wenda niba ari wenda ari nk'amakuru n'abakize hanze ariko igihe hari udutero twatunatwe twari twumvise twatangiye gucengacengera muri Nyungwe umutekano wagombaga guhita ukazwa ku buryo bwisumbuyeho kuko ahari icyuho hagaragaye icyuho kugira ngo uze biri kuvuge gusa ngo abaturage batuye Nyungwe ngo ni mwihanga hagomba kugira icyo twita influence ni positive igaragarira n'amaso ya buri muntu wese naho ibyo kubivuga gusa ngo binengo ni mwihangane nta kindi nta reaction ni imwe yigeze iba nta abasirikari bashya bahagiye nta komando na division inshyashya twabonye n'ubundi ibi ngibi biba nta kintu bivuze n'iki nagito ariko nagira ngo nkumvisha uburyo ki MONUSCO nayo ibikorwa by'iyi mitwe byagiye bivukira mu maso yatangiye kwisanga mu gati guko gufacinga bya bikorwa itakumiriye amazi atararenga inkombe ntekereza ko mandate ya MONUSCO bari bafite ubushobozi bwo kuvuga ngo mwireka kuko hari naho buriya izindi raporo zikorwa n'impuguke za UN bavuga yuko hari imitwe runaka bino bihugu byagiye bifatirwa mbarigo reka mbasubize inyuma gato ibihugu tubona byagiye bifatirwa mbarigo mwibuke n'u Rwanda bigeze kureshyira muri iyo kesi yuko rwinjije abana mu gisirikare muri za raporo z'ibinyoma z'impuguke za UN ibyo bakavuga ko ngo rwinjije abana mu gisirikare ariko ngo bagiye kugiye ninga gufasha M23
raporo nyine z'impuguke mwagiye muzibona z'ikinyuma zimwe zidafite ishingiro kuko zakozwe n'abibere Washington DC bategeze bagira hariya na Kongo ngira ngo yagiye yisanga muri ibyo bibazo bya hato na hato byo kwinjiza abana mu gisirikare. Ibi byose birakorwa mu minisiko hari ibikorerwa none ibyo bikorerwa ku butaka bwa Kongo byo bikorerwa mu maso yabo. Ubwo aho bari bagiye gutabara bari abaturage urumva se misita abaye itakomwe mu nkokora bagiye kubanza abasekirize kandi ugace ba making sure ko batahagwa ni baba banifitiye ubwo bagira bati twaje mu gihugu cy'abana none tugiye kubapfira for no reason abanzi ba making sure ko agace kari safe bizere ku mutekano ari wose. So urumva ko rero ubwo nibyo biri kubera hanyine muri biri abice cyangwa se ku butaka bwa Kongo bwo ntabwo ibintu byoroshye na kanagato sinzi niba umuntu yavuga ko nyuma ya none wenda hari ikizere cy'uko tuzumva inkuru nziza tugira duti ibyo twarwaniye igihe kinini ibyo twaharaniye igihe kinini tuvuga umubanwa n'ijoro igitondo tudasinzira kugira ngo turebe niba hari icyagirwaho niba byazakunga ino nkuru reka tuyitwarire rimwe cyangwa ino nkuru reka umuntu ayitwarire rimwe n'aya makuru ariko rero mu Burundi disi naho birakomeye mutumva tuvuga gutya mutumva duca hejuru ibintu tukavuga gutya tukavuga ati reka tuvuge ibirariya mu Burundi mw'abantu mwe banyarwanda banyarwanda kazi barundi bavandimwe ntabwo ibintu bimeze neza pe mu Burundi nabwo ibintu bimeze neza komutele kuko ndimo ndareba ngo ibintu biri kuba ese president ndashimye ibintu bari kumusaba ari buze kubikora kuvugisha ukuri akavuga ati akavuga ati mu baturage b'igihugu cyanjye rwose twarananiwe hanyuma ibintu bimeze gutya tugiye kubigenza gutya kuko bari kumusaba kuvugisha ukuri ibi bintu sinzi ko biraza gupfa kuba byakunda icyakora turaza gutegereza turebe ya 23 imaze gusesekara mu marembo ya Kivu cyangwa se gusesekara mu marembo ya Kivu y'amajyepfo ibi ni bigaragaza yuko n'ubundi Kivu y'amajyaruguru ho ibice by'ingenzi basa n'abamaze kubishyira mu biganza byabo niko umuntu yavuga ahitwa Kanyabayonga hamaze iminsi isibanira ari isibaniro pe itangazamakuru ryagezeho no kubyandika riratuza. So reka rero tuve kuri aya makuru gato twikoze kuri iyi nkuru ivuga kubijyanye n'abacancuru bagira kuri babiri bafite amamuko mu Burusiya aba barwanaga ku ruhande rwa leta baguye mu mirwano iri mu nkuru zishyushye nifuje kutuganiraho cyangwa se zikomeye. Benshi bakomezaga kwibaza impamvu Wagner cyangwa se Wagner badakunda kugaragara bahuye n'isanganya ry'ibibera ku Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abantu bibazaga bino bibazo baragiraga bati niba Kongo ubutegetsi bwayo bwaremeye yuko bafite abacancuru bagera kubihumbi ku gihumbi sibyo niba hari abacancuru Kongo ubwayo yemereye yuko bagera ku gihumbi binjiye ku butaka bwa Kongo urumva yo bemeye igihumbi ubundi hari abavuga yuko bitatu biba bigeramo ayo niyo makuru n'ubundi kuko si rimwe si kabiri ngo hagiye hagaragara indege zigusha abantu bazungu hano ku butaka bwa Goma ariko tukaba tutumva isanganya bahuriye naryo ku rugamba Tshisekedi yabisobanuye neza niho mbabwira ngo hari inkuru yatanze atabeshya ariko Tshisekedi buri ajya n'umunyakuri kwinshi nubwo akunda kwivuguruza kuko hari ibyo avuga abantu bamushutse ati turabikora gutya turagufasha ubikore gutya nyuma bakamutenguha nk'iriya gahunda yo gutera u Rwanda ubundi ngo yari yizeye ibihugu byo hanze yuko mu gihe azakora kumbarutso aba babiri bamubwiraga yuko rwose agomba guhumura ibintu bikazagenda neza ariko aza gusanga ko bamutenguke cyangwa bamubeshyaga batazabimufashamo. Aba bacancuro rero yari yemereye yuko bafite abacancuro bari ku butaka bwa Kongo nibura igihumbi mu ikubitiro nibwo twagiye twumvamo bakiye baba barashwe ariko nyuma byaje guhagarara kwabyo rero ngo amahitamo baje kumuha ni ukumubwira yuko bagiye kuba barimwo bagiye kumufasha gutraininga igisirikare cye bakakigisha kurwana ibyo kwisanga ku mirongo y'urugamba bigahagara hanyuma bakanakorana n'amantrotier cyangwa se ama maintenance y'ibikoresho bya gisirikare bigezweho n'izi mbunda zirasira kure n'izi shadow de combat bino bimodoka birasira kure bigakorerwa maintenance cyangwa se kwitabwaho nibo bagombaga gukora ku kazi ariko rero ukumva ko batangiye kujya ku gitutu cyo kugira ati nimusoke mugende ku rugamba ibingi bishobora kwikorerwa n'abasirikare bari mu Burasirazuba bwa Kongo. Bakigira ku rugamba rero inkuru imaze kuba kimomo yuko rwose intare zasirambwe zatangiye kubazuriraho umugara
rero ibi kuwa gatandatu ushize nibwo abakomando cyangwa kuwa gatandatu twasohotsemo nyine w'icyumweru twashoje nibwo abakomando bakomoka mu Burusiya biciwe mu mirwano hagati y'igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'iyi shyamba za 23 muri tiyaka twari ya Nyiragongo hanimo na Kivu ya Majyaruguru akaba rero yahamijwe numwe mu bayobozi ba operasiyo Sokola 2 uyu nuwemeye kuvugana n'itangazamakuru ariko amazina yagira ati ni mo yareke rimwe yashyira hanze ariko nge ndi umusirikare ndi muri operasiyo ya Sokola 2 gahunda nuko abarwanyi ba Wagner M23 ntare za Sarambwe abambere za bagutomeye cyangwa abambere za bisasiye leta ya Kongo iravuga yuko abo basirikare basanzwe ari abarimu mu bya gisirikare biciwe rero mu mirwano hagati y'igisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo n'inyeshyamba za M23 muri teritwari ya Nyiragongo harimo ntara kivuye amajyaruguru nyine aya makuru kandi yemejwe n'ikinyamakuru Le Volcanoes News cyanditse kuri X yuko inyeshyamba za M23 zagabye igitero ku gicamunsi ahagana mu masa 10 z'umugoroba ku birindiro bya FARDC muri teritwari ya Nyiragongo ugana Kanyamahoro ugana mu gace ka Kanyamahoro kabisa abari muri rero ba gisirikare cyangwa se military instructors instructors babiri baba Rusiya ngo baba bari mu baguye muri iki gitero gitunguranye nubwo nta makuru ajyanye nacyo yigeze ashyirwa ahagaragara nkuko bikomeza bitangazwa na Revolcanoes News ndetse n'intare za Sarambwe nahise ndeba ku rubuga rwazo ndetse n'andi masoko nkunda kwifashisha ngo ndebe niba mu byukuri hari icyo wenda ku ruhande rwa FARDC bashobora gutangaza cyangwa se intare za Sarambwe zataga intare za Sarambwe zatangaza ntacyo ndabona ariko ndacyanekera hafi biri kubita hanze bini kubita kuri Muhabura TV ubwo byanga bikone nkuru mama turaza kubimenya ariko mumenye kuri ibi bintu by'urugamba ntanduri givugire busi musozi bitubiziranyeho iyo bajya kuvuga ngo byagenze gutya intare za Sarambwe batakajaba iyo bajya kuvuga intare za Sarambwe zisasimbaga ingana gutya akenshi mwarabibye ko duhita tubona ahubwo birenze uburyo byatangaje mbashobora ko bari kuvuga babiri ariko ugasanga hanatikiriye imbaga so ibi rero ni ibisobanuro cyo twita cyangwa ni ibiri kugaragaza icyo turi buze kwita ubukana bw'urugamba ruri kubera ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo Tshisekedi ni umugabo kano kanya kuri inshuro wicaranye gisa n'ubwoba ndetse na dute yo kwibaza ngo ubundi mu bantu niyamaje who can to stop M23 uhagarika izina riza Sarambwe we sinzi niba abantu turi kwemeranye kubira ku butaka bwa Kongo asa nkaho nawe uwahagarika intare za Sarambwe kuri n'ucuro rasa nkaho ari nawe na abantu barwana parambesiyo na abantu barwana by reason na abantu barwana bakoresha icyo twita imbaraga z'umurenge n'imbaraga batekereza ko bafite zose barazikoresha kuko hari aho bashaka kujya no kugera buri umuntu waza akankubitira muri isaro nkodesha yange mubyuko ndakubwiza ukuri ko yansohora mwe bimusabye cyo yagikomeye cyane kuruta uko naba naje wawe cyangwa se wabo nsanzi wabane ntazi ngo ndacaha nsinzi ngo ndi bukuru akantu nitabare gutya biba bigoye niko rero biri kugendekera abantu batabazi ba Tshisekedi Sadeke ntizi ngo irarorongota na yerekeza he iyo baba kubise benshi ngo bisanga mu bishanga baguyemo bakarigita abandi bisanga baba baguye muri ambuscade za 23 niyo mpamvu babafata bakiri bazima mwarabiboye ku basirikari b'abarundi gufata abasirikari bangana kuriya kibari kigaragaza yuko tere uri kurwandiraho nyine iba yakuzonze yanakuri tunari ku mwanzi tere ubwayo niba yakuzonze at least umwanzi yakunanijura mucika ariko kuba batabasha gucika rero bano bantu bacakirwa ni ikigaragaza yuko field ubwayo irabagora bitandukanye n'aba bana bavukiye muri ibice za Butembo aba bana bavukiye za Bunagana iyi Nyiragongo bayitahijemo bayiragiriyemo bayikiniyemo agapira bayikiniyemo na za mabigibigi bajya kwihishana bya bintu harya byo kwihishana n'ibiki barahazi nyine bazi buri nguni azaho yakiyisha wa zija sharing zikorwa na FARDC nyine zigafata ubusa ariyo mpamvu ntabwo ari igitangaza abatabazi bacu Tshisekedi bose uretse ko bafite technique yo kutajya ku mirongo y'urugamba ngo bagaragare rwose intare za Sarambwe zibabone baba barabagotomeye ari benshi cyane abatabazi Tshisekedi afite biragoye yuko hari ikintu bamufasha pe ku buryo bw'umusaruro w'urugamba ntagihe ari ntacyo mbona unless kujya badoma nyine gutya badoma bakanabishyika imishasi ati turahari turabatabara abandi bantu bafite ubushobozi kuko bamaze igihe MONUSCO bamaze kugera kuri standard bari kuri kalibre yo gusekiriza Kongo ariko niba bishaka ntabwo ibyo bibareba barahageze bavumbura indi mission nababohereje ariko babizi neza barishoye icyo bagiye gukora hari ku butaka bwa Kongo
ifite umutungo ukenewe mu nganda z'Abanyamerika, mu nganda z'Abarusiya, ifite umutungo ukenewe mu nganda z'Abashinwa, ifite umutungo ukenewe i Roma, ifite umutungo ukenewe UK. Ntabwo rero barajya bafite demisiyo, ariko imwe niyo bopalitinga kuruta indi. Monisco umubare munini w'inga bifite mu burasirazuba bwa Congo. Ntekereza ko ishobora no kwifite abasirikare baruta baye mu 23, kuko ntawuzi M23 numbers. Ariko ibyo byose si benshi cyane pari raporo. Ariko bafite impamvu barwana ni nyinshi kuruta umubare wabo. So ariho mubwira ngo iyi Monusco niyo turi kubona iri kuri calibre yo kuba yagira ikikora, ariko simpamye ko bari muri position yo kubikora koko, kuko mutere nkuko bari kuri iyo calibre. Ibyo ntabyo mbona nyine niho binagoriye, niho ukurikirana ugasanga birimo n'impungenge, kuko twagira duti koko tuzabona uburasirazuba bwa Congo bufite ishya n'ihirwe, amahoro nituze. Birasa nkaho bigoye kuri iyi nshuro. So ubwo rero ngira ngo wenda ni aya makuru niyo ari kuvugwa, gusa ikindi ugomba kumenya nuko goma rwose yari uko bigomba kugenda mu Burundi. Ishyaka wenda reka dusoreze Burundi gato, ni ikintu narindi kwibaza ndetse n'abanditsi n'abatanga bitekerezo kuri Egise bibazaga. Ishyaka bita ADPR iri ni ryo mu Burundi rwose riratangaza yuko ribabajwe cyane no kuba leta y'iki gihugu yararuciye ikarumira, bitewe nuko muri iki gihe igihugu kiri mu gihombo gikomeye cyane, batewe n'ibikomoka kuri peteroli muri iki gihugu byabuze ku kigero giteje inkeke. Kandi ndayishimiye n'ubutegetsi bwe nabo bari kumwe mu mugambwe, umugambwe utegeka igihugu ntacyo bashaka kubwira abaturage. Uburundi ngo bwarahombye muri domaine, amabanki mwarabonye ko atagikora menshi, ibigo bicuruza ibikomoka ku ngufu byinshi byarafunze. Icyakora Abarundi mugira amahirwe pe, iyi leta mpuzi y'Abarundi amahirwe mwagize cyangwa se ni strategy mwakoze yarabafashije, ndavuza kuvuga ko yabafashije. Uburundi ngo uko tubibona birenze uko twe tubibona, kuko itangazamakuru ryaho ntacyo rigaragaza kubwiyema ututugama mwirirwa mwivugisha ngo mu Rwanda bari igitangazamakuru. I Burundi muze kutwihera amakuru ama ndabeshya. Burundi bimeze bite ko tutabona ibyandikwa byiza cyangwa bibi? It's okay, reka twe kubona ibyo bintu biri kontra wenda biri biteza polemike, reka mbari yo mvugo nkoresha, ariko si byiza biri Bujumbura bimeze bite byo kumutabyandikeho ngo tubibone. SOS Media Burundi iragerageza baze bandike, hari amashami ama platform mbona yikiraho gahunda za guverinoma. Aba yiciraho gahunda za guverinoma, perezida yasuye robine mugiye kwifungura tukamubona, yasuye inguru bahantu runaka n'inkwavu akajyaho tukamubona, bikitira ariko so bikarangirira aho ngaho. Iyi strategy rero kuri Burundi ibintu nyine biri covered, ariko ngo byaradogereye pe, nibi ni ibivugwa. Abarundi ubwo muraturaza kwiganira namwe mu duido nido gahunda zimeze se, hari inkuru nziza zihishwa ntare rushatsi yigize ikikora turabibona, kuko bafite urubuga bahita babishyiraho. Hari n'abandi babatekera umutwe babeshya ko bari kubafasha birirwa bagereranya u Rwanda n'u Burundi, bafata utuntu bagereranya njye mbabona kuri za Egise bari aho, ariko si menye bari bataba ni Burundi baba bibereye iyo ngiyo, kuko ntabwo wari inkura gusa uri Burundi udafite igikorwa uri gukora ngo wandike birirwa kuri state, ho biba byihuta n'ahandi nka hose birakunda, cyangwa se babikora ugasanga bigira ko hari ibyo bari gufasha igihugu ariko bibereye hirya iyo ngiyo hirya no hino. So ubwo rero izi mpungenge zihari ngira ngo byo ntabwo turi buze kubitindaho, kuko iri shyaka sinzi niba rifite n'ubushobozi bwo kugira icyo kidasanzwe bakora, kuko uyu mugabo witwa Gabriel Ibanza Witonde usanzwe ayobora iri shyaka rya APD, ni APD ntabwo ari ADP, sorry gato ndurugura nibeshye, ni APD cyangwa se APD sorono kuko ushaka yemeza yuko ari ntabangarikirimwo Abarundi barushye kandi bihebye kubera ukura uko bakora ingendo. Akavuga yuko ibi bizanira abaturage Abarundi benshi ingorane, dore yuko n'ibiciro ku masoko muri iki gihe byazamutse cyane, kandi urugendo ku mirongo yaba urugendo rwo ku mikoro y'Abarundi bigasa no kwikorezwa urusyo rwose ruremereye cyane. Iterambere ry'Uburundi nyine nta cyizere. Uyu munyapolitiki asaba yuko leta yatanga ihumure cyangwa se yahumuriza Abarundi ikagabanya ibikorwa bitazana umusaruro ku gihugu ndetse no ku Barundi muri rusange, gusa ngo na leta ubwayo igakomeza cyangwa se irakomeza gukena, kuko igihugu ukuba kidafite ibikomoka kuri peteroli birakomeza gushyira igihugu mu gihombo. Benshi bari batangiye kuvuga ngo birashoboka yuko ngo hari ibihugu bikomeye biri gukomanyiriza Abarundi, narababwiye ngo nta gihugu gikomeye gishobora gukomanyiriza ikindi gihugu kuri uru rwego mu gihe izo ndongozi y'iki gihugu muvuga ko gikomanyirizwa, gifite abantu bafite aha ngaha hakora ibyo hagomba gukora apana mu nyungu zabo n'udufuka twanyu n'ibifu
ntabyo mbona sinibaza umu president utabasha gusohoka igihugu ngo ajye gukora deal ifatse abene igihugu who's that one mwamutoye ishyaka ryamuhaye ubushobozi then he's not capable yo kuba ya traverse umupaka ngo ajye gukora deal izana ibintu byandaniranye amezi atandatu akabashize ubwo se uwo muntu abari ntibikise biba byapfuye kuki nta gitambo yakemera gutangaza guhora shuka abantu ngo ibigori ngo bireze ngo nimuhekenye muryami bagenda n'amaguru ibintu biri bizarre how ibyo nibyo nakabaye mwumva yuko rero harimo gushukana harimo ikinyoma harimo no kwirengagiza ukuri kw'ingirakamaro kugaragara ariko arono wenda nyuma ya none ibintu bishobora kuba bizagenda neza mu buryo umwe cyangwa ubundi barundi bavandimwe dusangiye igihugu dusangiye ururimi dusangiye umuco n'agakondo nyuma ya none bishobora kuzashoboka mukuru icyo mugomba gukora mwe kwigumura ngo mubi ntagondwa mu cyangwa murakora ibitameze neza sinzi niba mufite uburyo yo bwo kuba mwatanga ibitekerezo mu by'umwe cyangwa ubundi ariko byose bishingiye ku mahitamo yanyu ejo bundi mufite amatora amahitamo nayo yose imabwiye ngo muzabigenze gutya biri mu biganza byanyu dusubikira aha rero turi buze gusubira ubutaha Imana ibahezagire ibamere ku mafaranga n'ibyo kurya byuzuyemo ubuzima buzima turasubira ubutaha ciao bye bye and blessings of a blessing.